nigutu ufata capati cumi na zinga zingahe zose ukazizingira mu itama ukarenzaho ji ingana kuri iyo turembese kandi ugira amagambo wagabanyije umunwa wagerageje ukayucisha make ufite ibikorwa byawe byaheze mu gikari ngwino tubishyire kwiremba ahagaragara ufite ubucuruzi ufite imodoka zawe ufite inzu zawe zikodeshwa cyangwa zigurishwazabuza abakiriya ufite uruganda rwawe ufitewino ino ikaze kuri mwe mu dukurikira hno kuri juri tv nrimushyaanakandi kunzoger ibiri ku ruhande nk'ibisanzwe kugia tuje tubana atan uri aanu imbere ya kamera za juri tv ndikumwe n'umusore wicyamamare hano e wese ricyamamare boka biteabantu batakuzi witwa nde abantu batanzi ariko abantu baranze hari abatakuza ariko n'abatakuza abandi batanze uretse wowe ntisenyerera nakoze tukaba turikumwa ahubwo ikibazo ni wowe uri kwibariza oke ngewe mwuzi nka nange mwuzi nka gasipi ugure mwuzi nka yesi reka mbwibwire inshuti zanjye abanyarwanda abavandimwe bo hirya y'u rwanda hakurya y'imbibi z'u rwanda ndetse no hakurya y'amazi magari aho hantu mpafite inshuti mpafite aba abakorege benshi aha nzwi ku izina rya rufuku ku bantu bazi filime yitwa mukazana mukazanayo e ako mvu ukuntu mba ntabwo uravuga ngo eee ngaho jya unyumvira umukaza wibanga hari haciyemo iminsi myinshi cyane mutambona ariko uyu munsi noneho katinesi twahuye eee ntabwo yitwa katinesi yitwa imogi eee emogi uruhande buri jana abantu ntabwo imogi barayayiza eee emogi mugende mujye kureba indirimbo afite yitwa emoji yitwa katinesi ubu ntabwo canangira ntabwo icyitsikwa kate katinesi ibisigaye yitwa kate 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 rufuku abantu nyine bazi iyo filime iriya filime yagiyeho imwana bo iriya filime umukazana w'ibanga nabonaga muri muneza byarangiyeho ibiti umukazana w'ibanga yari filime nziza ariko ishobora kuzongera ikabaho nyone se uretse kuzongera ikabaho yarapfuye ntabwo yapfuye ahubwo ni ukugira ngo mubanze mwuzi yo mwabonye ntakintu yizeho uriya ukuntu niko bivuga biragaragara ko ntakintu yizeho ndakizi filime ntana niba ikizi filime ni ukuvuga ngo filime twarayikinye ariko haza kuzamo utuntu tumwe na tumwe tw'utubazo tutari tunini cyane biba ngombwa yuko tubanza ku kongera kwisugara no kudukemura kugira ngo izongere ize ahubwo muzitegure igice cya gatatu kizaza gitwika aha ngahe reka tubitegereze nanjye mu bantu bafana giraya firime by'umwihariko nkafana umuntu witwa rufu ko nshyaga ari inzanga mana yanjye nyine murabona ku bantu batazi uyu mugabo uri imbere hano bari gukorerarakora bakagira ngo ni seriye niba ari umuntu utari ni wowe saka ibintu wanyiriraga manan nyine n'ubundi murabona nari inzanga inzanga imwe ariko inzanga ye niyo mbwirwaruhu noneho nubwo abundi nari nsigaranye bukeya cya gihe najya amabuja yuko haje abajura nabwo nabonye umuntu wari ufite ikintu nyine yari yambaye cy'ikintuza asimbuka igipangu nabwo bwahise bugenda ubu noneho nabaye i burundu harya ubundi muri ntuza muri cya gihe muri iriya firime wabonye uriya mutipe wajyaga ukunda kwipfuka mu maso hagiye yitwawe yakinaga yitwa nde uramutipe rero wazaga yipfutse mu maso mwabanaga mu nzu uri kutabizi ko ari we ntabwo twabanaga twari tubana dute dutenka se: none se nubizi ko yazaga nyuma yagenda nkegera kujya kugira akayitambara masike si kanyayasuku si wihinduranyaga kubera ubugoryi nari mfite ntabwo niy'imbizi nyine wari ufite ubugoryi bwinshi ariko yari kanyayasuku yitwaga pilote yari pilote yaba ari mu rugo atambaye pilote rero yari umwe kanyesuka akabundi ariko byose ari umuntu nk'ubikora yabaga kanyesuka ari mu rugo iyo filime cyangwa se yari iryoshye mwana yari nziza umuntu utariye byarahombye yari nziza kabisi tuzongera tuyikore tuyikoreye hanyuma se pariye ibyo ngibyo amakuru warumeze uteye mu buzima busanzwe twese rero ariko noneho nyinedebe ko ubwenge bwagaragaye hari ukuntu ubwenge mbutiza bukajya bujya mu birenge ubundi bukajya muza ariko nkongera nkabugarura bivuze ngo nta bwenge ufite ntabwo habe na mba urapfuye mva uku ndeba mba nta bwenge nticyo ngicyo nanjye ntiyobewe ariko ibaze nk'umwana uzabyaraje akabona iyi intera ibiri kuvanguriye icyo ngicyo nta bwenge ufite nyine ubwo abana nzahita mbyara noneho ubwenge bwabo na buzaba buje bucuritse ese ubundi buzabyarara uzashaka umugore umugore n'umva ubifite abagaho ufite sharif ndacyabitekereza uza kujya kunsubiza wabuganiye ukagira ngo ubwenge ari ahantu wabwoherereje urimo urajya kubukurura ndacyabitekerezaho kuko bishobora kuba ushaka kwica ubukwe guteze ntabwo wicara none kubera icyo ubimbaje ngo nzazane umugore nyine iragira ngo n'umugore wawe niba ari no kudukurikirana byumve nyine yishyire mu myanya wowe wawo nzamuzane siyasi siyasi uramufite ndamufite ndabona nk'umuntu mbere w'amatwi abiri none se njyewe njya nkunda kwitakanye isuku na corufu ubundi rufuku ni mu ntoki si rufuku ni umuntu uciye bugufi kandi ufite utafite ubwenge ariko rimwe na rimwe hari igihe buza bwaza nkatekereza urebye ntekereje neza kuko ni umusore ushima imana umukristo icyongeyeho kandi akaba umukinnyi ushobora kuba abantu aribo babizi niba ari mwiza ntoya kujya agenda kose ugomba kubimenya nge ntabwo nabimenya kubera ikizitabimenya nta muntu wimenyaho ubwiza ngenda bikubwiye pe usibye uko nyine abantu ushobora gusanga abendera firime kubera hashize igihe kinini yari aparitse itagikoramo abantu bazi firime yo mu kazi ibanga bose bareba iki kiganiro rufuku rwose nta muntu utakuzi ko wari inzanga kandi kubasha gukina ubuzanga nka buriya uzi ko hari igihe njyaga nanagira ngo muzima buzangure inzanga kuko najyaga mbona n'ubundi wajya buri inzaga nukuriya rigenda njyegeze kubibaza umudirekita wanyu ndabaza ko uriya mutipu ukina ari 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 umukozi wo mu rugo muri iriya firime muzi ubu sonarwa ntabwo ari akazanga ati wakujya n'ukuntu yitonda rero buriya ubasha gufata role y'umuntu ukayijyamo ukaba wenyine ukajya mu mwanya we ukayikina ben ubu ni umukinnyi mwiza ehh murakoze mbuzengurumukinnyi ya ariko ubundi buzima ndi umwana ushima imana ariko kandi umwana ya ufite imyaka ngari ehh imyaka imyaka yo nawe mvuga ngo ndu umwana umwana seko nzi ko ari umwana muto nkambona uri mu uhabwa avuguti ndu musaza ehh sori ndi umusaza ndu musaza ariko umusaza wanze nubwo nshaje nshaje mu mutwe bisubira inyuma ese we uriyo utekereje gusaza utekereza iki iyo ntekereje gusaza mba mbona mabuja nzaba ari kugenda b'umusore ngewe nsaza nayo ufite mabujya twumvikana eee twumvikana wanze kunyirukana tumarana imyaka myinshi kandi ntacyo mufasha muri ya ntuza muri ya filime ndabona ibuka wari warabaye nk'umwana mu rugo ariko we nk'abantu baba babayeho kuri atari firime kuko uko byagenda kose buriya firime baba bakina ubuzima buri ruyo ubundi nka kuriya kuntu umwana w'umuhungu cyangwa se w'umukobwa aza agakurira mu rugo ahantu ahakura nyine yaraje nk'umukozi wo mu rugo bikarangira abayeho muri buriya buzima nka buriya buzima wari urimo ubundi nka buriya viziyo hari ukuntu buriya iyo umuntu atarakura iyo akiri mutoya hari ukuntu aba yibona uko bizaba bimeze mu myaka iri imbere ukurikije n'uko sikiributi ya nyabag yanditse ubundi buriya wabona gufite iyihe viziyo byo nibaza no ku bana nyine baba babayeho nk'akur'abaruwayi uriya mu rufuku viziyo yari iyihe buriya muri sikiributi byari kuzagenda gute viziyo yari yari kuzaguma hariya mpaka mbere cyo ku bana hari abana bameze kuriya kandi bakabaye batekererezwa n'abafite ubwenge ariko kubera yuko abantu benshi babaye ba nyamwigendaho bakumva babakoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi bo bagakomeza ubuzima bwabo kuriya tutaretse n'uko wenda nari muri sikiributi ariyo yari iremereye kuba nta ko insetsa abantu ko iriya igendana na komedi ariko hari abana bateye muri buriya buryo babayeho akamarahana imyaka icumi makumyabiri mirongo itatu kandi ugasanga rimwe ntahembwa cyangwa se n'imyambaro ye ntihinduka ntawe ushobora kumugurira n'ako kambaro ngo ararya gusa ugasanga n'ibyo arirya se ntibibabi aho babimuhera ntago hakwiriye ugasanga kandi baramucunaguza mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi abantu bose imbere y'imana ubundi twagakwiye kuba turi ibiremwa bimwe cyangwa se wowe imana yaguhaye ubwenge bwo gutekereza wakabaye utekerereza wenda n'uriya mwana udafite ubwenge kuko cyane iyo urebye ibintu mba ndimo nkora cyangwa nyina bigaragara ko ubwonko bwange bushobora kuba butuzuye ubu kandi ubwo bwonko butuzuye tubona abana bafite ubwonko bumeze kuriya yuko bakwiriye gufashwa cyane cyane ko tubita ko ari abafite aba bana cyangwa se abafite ubumuga wenda bwo mu mutwe gusa buriya nawe wari umeze nk'ufite ubumuga bwo mu mutwe buriya ubumuga rero bwo mu mutwe ntabwo ubumuga bwo mu mutwe ntabwo ari uko buri muntu wese aba ari ubumuga bwo mu mutwe hari ubumuga umuntu agira ukabumenyeshwa n'uko avuze cyangwa agenda cyangwa ibyo ari gukora bikakwereka ko afite ubwo bumuga ariko mu bundi buzima umurebye atavuze utapfa kumenya ko ubwo bumuga abufite cyane se buriya wakinagaho umuntu ufite ubumuga mu mutwe ntabwo nakinagaho umuntu ufite ubumuga mu mutwe ariko twashaka kugaragaza ko abo bantu bahari abo bantu bahari barahari burasa nk'abantu aka kanya bafite abakozi bamaraho imyaka nk'iyo wari umaranyi n’uriya nyirankotsa bakakomeza kandi ubuzima ntibuhinduke buguse bugakomeza kuriya agume yibereye kuri wa mugani muganiwe n'imyenda idahinduka niye ni nk’iyi mesaje wagenera abantu nyine vuganira abakozi bene wanyu abakozi bagenzi baje kubihanganisha bababwira ko ejo n'ejo bundi buzacya Mm. ariko ngira ngo mbwire abantu bakoresha abakozi bameze kuriya mm -hmm. bafite abakozi mu ngo zabo bamaranye iyo myaka mm. hari n'aba bari bazima ariko nanone bitewe n'imivukire babamo cyangwa se n'ubushobozi bafite bakabona nta bundi buzima bazashobora bagahitamo kuvuga ngo nta kindi kintu nshoboye rekanemere gumaese ego kandi nyamara ba bantu bari gukorera banakora neza banashobora no kuvuga bati nk'utekerereza umwana wawe ubundi umukozi iyo umufite mu rugo ntabwo aba ari umukozi gusa yakabaye n'umwana rero iyo umutekereje byibuze ukaba agukorera imyaka icumi makumyabiri cyangwa se itanu atarakugiriye nabi atarakwibye ataragize guteka agacunga ibyawe neza wakabaye byibuze nawe utekereza ukagira ikintu runaka cyamugenera cyamukura mu buzima bumwe kikamujyana mu bundi cyangwa se niba mu gihe wenda birashoboka ko ashobora kuba agukorera ufite ubushobozi bwo kumuhemba gusa ariko udafite ubushobozi bwo kumuvana muri bwa buzima nawe n'ubundi budakoroheye ariko byibuze ufite ubushobozi bwo kuba wanamugurira n'ako kenda se wenda kugurira umuntu umwenda ntabwo nabwo gukora guhindura umuntu ubuzima ibyo ndi kuvuga ni nko kuba wenda wamufasha kuba yava muri ubwo buzima nawe akaba yagira umuryango we ukamushingira nyine ukamufata nk'umwana wawe noneho ese umwana wawe kubimukorera nubwo waba uri mu buzima bumeze gute nubwo waba uri umukene gute ko birangira umwana wawe umushingiye wayinoti wa undi warezi imyaka myaka ahise gukora yarabaye n'umwana wawe kuki utabikora hari abahanzi baririmbye indirimbo abo bagabo n'abakunda bavanga ikibiri cy’undi kirakandika bishatse kuvuga ngo ubundi umwana utabyaye cyane cyane buriya biragorana kumutekerereza ngo agumuhangayikire nibyo bya bindi se umwana wundi abishyinyo yego rero biragoye kumuhangayikira ariko ubundi twagakwiriye kuba burya udafashe umwana wundi nk'uwe n'ubundi n’uwe wowe kumufata neza biranagorana icyo nasaba abantu bafite abakozi mu ngo icyo nasaba abantu bose bakoresha abandi umusaza perezida wa repubulika aherutse kuvuga ijambo ndarikunda aravuga ngo abanyamahanga cyangwa se buhake ibyabo baduha baba bashaka ngo badukandagireho kugira ngo mbone kubiduha ariko aravuga ngo niba ari ukugira ngo nemere ibyo ntakoze kugira ngo ukunde ibyo bireke ngume aho guhumira ariko ntibyo atakubwira impamvu yabivuze yashakaga kwerekana yuko mu mbaraga z'umuntu kandi nananagira n'inama n'abo bakozi ubundi kora ufite icyo ufite intebo kuko hari abantu bazima ariko kuba ari bazima ugasanga ubuzima bwabo uga baratekereza yuko bazabumara muri mu, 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 rubanda mm. cyangwa se bazabumara bakora akazi ko mu rugo mm. kandi agateganya n'umuryango avuga ngo nzagira umuryango sinibaza ko umuntu yakora akazi ko mu rugo ngo azagakure mu muryango biterwa n'amayindi y'umuntu birashoboka cyane barahari bakora n'utuzi two mu rugo <laughs> baba barasize n'abagore mu cyaro barahari hano muri kigali yari umupapa rwose w'umukozi wo mu rugo kandi akora yoherereza madamu mu cyaro ako kazi yakagiyemo ahubwo ikibazo kari akazi n'uko umuntu wakagiyemo cyangwa azakavimo nabyo yabikora ni cyo kibazo nyine kugira urugo urumva yakajemo we arufite ntabwo yari arufite yateye inda umukozi mugenzi we ntabwo nyine ubushobozi bwo kuba i kigali buranga amukora ajya mu cyaro nyine nibyo bya bindi navugaga esase none se ugira ngo kuba amubanye ntabwo babayeho mu buzima bagakwiriye kumva babayemo niba umugabo abe inaha agakora akazi ko mu rugo umugore akaba mu rugo kwanza na rwa rugo y'ururebye neza ubona rusa nk'urutariho kuko uwo mugabo azaboneka muri rwa rugo rw'iryari bwa burere bw'abana bazabubona gute niyo mpamvu nyine urumva ubuzima burwoye buruhije vunanye cyane ariko ngira n'abantu bakoresha abantu nk'abo ngabo inama ni ukuri tujya tumenya ko abantu bose ari abantu tunarebe bagenzi bacu turebe se ubundi nkuko ari umugabo mugenzi wanjye ariko nkamusanga ndibumubwire ngo nankorere iki ngiki ari umugabo mugenzi wanjye umwana wanjye we ejo noneho n'ibindi mwongereho bizagenda bite tukareba ibyo bintu byose kugira ngo tubashe gufatikanya muri ubu buzima kuko hari igihe ubuzima butugora ariko kandi butugoreshejwe tugoreshejwe n'uko twabuze abadufata amaboko ese kuri iki gihe niba bitegereza neza urabona dufite ababyeyi bejo hazaza urebye ababyeyi mu rubyiruko dufite urebe ko byagenda kose ubwo utarashaka nawe uracyari mu rubyiruko yego ubona dufite ababyeyi bejo hazaza urebye mu babyeyi mu ejo hazaza aho ababyeyi turi kubona dufite biragoye cyane kuzapfa kubabona si uko harimo abazaba bahari n'ubundi barahari yego ariko nyine nabibuze niba ntibashoboka kubera ibintu bitatu ngiye kuvuga ikintu cya mbere social media icya kabiri uburere ubundi hari ibyo twigaga ngo uburere imboneragihugu urere imboneragihugu ni imico y'igihugu cyangwa se imico iri karica ku abantu bagombaga kwigisha abana babo iyo urebye ababyeyi dufite muri iyi minsi cyangwa se muri iki gihe ntabwo bakibasha kwita ku bana babo usanga bafite umuvuduko w'iterambere cyane kuruta ingo zabo cyangwa imiryango yabo noneho bigatuma aba bana bakurira mu biganza by'abakozi batababyaye sasa uburere ari bukure kuri wa mukozi ubundi hari hari ikintu bazanye leta yazanye cyo konsa umwana imyaka igihumbi si na leta yakizaniye nibyo iyo myaka igihumbi mpambe iminsi igihumbi iminsi igihumbi kwita ku mwana iminsi igihumbi uyu mwana iyo nkagama ashereka akayonkamo karica akayonkamo uburere akayonkamo uko umwana yitwara imbere ye ahazajya cyangwa se ejo hazaza he akonkamo imico y'umubyeyi ubu rero ntabwo bakibonsa abana basigaye bababyara bakabasigira abakozi bakagenda ba bana bagatungwa n'amata ntabwo rero bazabona bwa burere ku buryo uyu mukobwa cyangwa uyu muhungu uzamukuramo umubyeyi w'ejo hazaza kuko nta muntu afite nta mpuwe za k'ibyeyi yabonye mu maso sinzi niba yo mubonye muri ko abantu bonsa abana nyine kati katiwewe ntabwo uramenye ibintu byo konsa iyo umuntu ari konsa umwana akora iki kintu uko umwana ari kumwonsa amuhereza ibere amureba mu maso uko bari kumureba mu maso amwereka impuhwe ziriya mpuhe abona mu maso zihita zimujya mu muntu uza mu bitekerezo nawe akakura zifite. none se azazikura he mu maso y'umukozi umukozi azabona akamba ati kigarukira aho ngaho ndakumena ntabwo uwo mwana mu umubyeyi azarera abandi bana b'ejo hazaza ababyeyi rero dufite b'ejo hazaza ndabona mu myaka iri imbere muri viziyo mirongo makumyabiri mirongo itatu bavuga ishobora kuzaba tumeze tubyara abana tuzaba turi mu rwego rw'inzoka inzoka ukuntu ibyara nzaba dufite amarobo azajya dukora si ibyo nyine tuzaba turi mu rwego rw'inzoka burya inzoka itera amagi yamara kuyatera igahita igenda ndetse ubu hakurya ikintu twakora ye nabona hari icyo bise ngo utugoroba tw'umuryango cyangwa se hari minisiteri y'umuryango njya numva ni minisiteri y'umuryango nicyo wari uba ku kagorora k'abapapa kandi kuko kagorora k'abapapa ni kujya kwinywera icupa hari utugoroba tw'umuryango utwo tugoroba tw'umuryango k'ababyeyi k'ababyeyi aha mbese kugorora k'ababyeyi si ukujya kwinywera agacupa ko mbona ariko babigize bagafashe nabi none si umuntu avuze ngo ngiye mu kagororoka ababyeyi nuhita wumva agiye aho byabereye ni nk'uko bumvise uburinganire uburinganire n'ubwuzuzanye bakabifata nabi kandi kuzuza ubundi iyo bavuga ngo ubwuzuzanye ntabwo bivuga ko ikintu niba cyari gisumbye ikindi mm. cyakindi ugicimbura kugira ngo ukiesee n'ikindi byuzuzanye mm. oya ahubwo ufata kigufi kitoya muri cyakindi ukacyuzurisha cyakindi kinini kandi bikuzura bigakunda mm. rero ntabwo bisobanuye yuko ubwuzuzanye ari ugufata ikintu ngo ugicimbure cyangwa se e ushakkuia ugisyire murwego kugira ngo kigereyo mm. rero n'abandi ni nuko babifashe akagoroba k'ababyeyi ni mu buryo bwo kungurana ibitekerezo n'inama kugira ngo turebe uko turera abacu b'ejo hazaza ariko iyo bitagenze gutyo usanga amakimbirane mu ngo kandi bitagakwiriye iyo wigiye ku babyeyi batubanjirije nubwo bari bari mu ntuzi tuvamo ngo n'ubujijingo mwarajijutse twebwe ariko mbone ntabwo aribwo turi kugenda tujijama cyane nta ukujijama nyine kuko tujijijwa tujijama cyane nyine tugenda turushaho kubinjijaho kujijuka turi kurushaho kubinjije ugute turi kurushaho kubinjije tudashaka kwiteza iby'imiryango yacu ngo iturebe ahubwo tugashaka kwita ku butunzi cyangwa se ku buzima bw'ejo hazaza cyane turabukenera ni byiza ni nabyo ariko bwiteho umenya n'uwo ubushakira none se kuba utunze umuntu adapfa ngo abujyane kabusiga ariko nibura buri uwo ubusigiye wamuhaye uburere nawe bwo kuzajera ubwongubwumusigiye nsuko n'ikibazo hari ikindi kibazo rero ufite cyane cyane igihe kukikubaza ingendeye kukura umukinnyi wa firime filime kuri iki gihe uko byagenda kose turi ku rwego rwiza paraporu ya kera kubyabuze abantu bakora firime bamaze kugwira ba nyambo ba kiramani bandi urabona ko firime inatunga abantu usigaye ari umurimo yego hari n'ukuntu usigaye mbona abantu benshi kubera utuzi dusigaye twarabuze na nyakubahwa yababwiye ko bakwihangira imirimo nkawe kugira ngo unjire muri filime waciye mu zihenzira kugira ngo n'undi muntu aka kanya uri kudukurikira ukeneye akazi reka gutyo ukeneye akazi kubera ko ni akazi reka wiyumvamo impano yo gukina filime waba uze n'ahoaseserera kugira ngo agire aho ibigereho yaca mu kugira ngo uwo muntu abashe kwibona nawe ari imbere ya kamera ari gukina filime urakoze cyane ku kibazo mm. ciza icyo mm -hmm. ngicyo cyo nicyo narindindiriye mm. aho mbere yo kugira ngo <laughs> nkigusubize reka mm. mbanze ahubwo mpite mpera kuri kano kabivuga ngo mm. ndasaba ahubwo mbere mm -hmm. ya byose leta y'u rwanda ndetse mm. n'abafite e, e, social media mu nshingano zabo mm. cyangwa se um, netwok twabasaba mm. ahubwo yuko batwemerera mu rwanda hakazi ibigo bikompeta mu buryo bwo gucuruza mu buryo bw'ikoranabuhanga birimo amayutubu amatikitoke n'ibindi nk'ibyo kuko abandi baranadusize ahubwo kubera ko twebwe birimise ni leta ibirimita kuko niba udashobora kuba wafunguriye uca n'uwifunguriye mu gihugu cyawe yinjirize leta amafaranga akinjirira ku bindi bihugu kandi imisoro yose ikajya mu bindi bihugu tuba duhomba cyo rero bazo wari wari tugeze ku rwego rwiza cyane kandi mu gihe gito iyo urebye urwego rw'ubuhanzi cyangwa se uru ruganda rwa sinema mba mbona ruri ku muvuduko munini cyane ahubwo uyu muvuduko turi kuvudukamo biradusaba kuba abantu b'abanyabwenge bo kuvudukana nawe leta yarakoze iduha idushakira netiwaka yihuta iduha interineti ifite umuvuduko munini ahubwo bimbabaza ko leta iwutangamo iyevesitisa ariko itabasha itabasha kukugaruza ayo yashyizemo kuko twebwe turajya kuri watsapu twebwe ducata turajya kuri facebook twirirwa tureba iby'abandi turajya mu bintu runaka twibye abandi ibyo ari byo twinjiramo ariko ntabwo twebwe inyungu turi kubikuramo ni iyi turi gucururiza abandi turi gucururiza abandi ariko ntabwo twebwe turi kubyungukiramo nasabaga ni ukuri nasabaga leta y'u rwanda ku bantu bafite izi nshingano ko badufasha nk'uko muri kenya bafunguye ubu muri kenya hari icyicaro cya cyanoza cya utubi n'ibindi bihugu nk'uko nguko aya mafaranga kandi urubyiruko rwacu turavuga ngo rwihangire imirimo kandi iyo mirimo dushaka guhanga dushobora kuyihangira mu muri iri koranabuhanga dushobora kubihangira muri uku gukina aya mafilime ariko ukaba ko iyi filime uyikinnye kuko twe turashora ariko ntabwo tugaruza ibyo twashoye urebye abantu bashora ntabwo bagaruza ibyo bashoye kubera yuko amafaranga bakabaye winjiza cyangwa bashora ajyanwa n'abandi mbese dusa nk'abakorera abandi twifuzaga yuko noneho twakorera igihugu cyacu igihugu twebwe natwe bikatugiraho inyungu kandi n'igihugu cyacu kikabyungukiramo anyway ibyo ndabyumva aho ngaho urimo urasaba leta ko yagira noneho umuntu akajya afungura yutubicara cyangwa se tiktok ari no mu rwanda ikaba yamwinjiriza kandi ageze gute ari mu rwanda noneho rero ngewe ikibazo nabajije nakibarije abana bifitemo impano zo gukina filime filime se si umwuga wagutunga yego ni umwuga wagutunga kandi uri umukinnyi wa filime wagira n'ubuntu bwo gukina muri filime yamenyekanye noneho ngende kukubaza urugendo rwawe rwo kugira ngo ubashe kwinjira muri sinema waciye he kugira ngo n'undi muntu wadukurikira ufite iyo nyota yo kugira ngo akine filime kugira ngo nawe abone inzira y'aho yanyura aho yapfumurira urakoze cyane ndagira inama ubundi ikintu cya mbere ni ukubanza gukunda uwo murimo uri gushaka kujyamo iyo umaze kuwukunda ugomba kumenya yuko aho ugomba gushaka inzira aho ariho hose kuhashaka ni hehe guhura n'abantu wenda bashobora kuba baragutanze muri uwo mwuga reka mbere kuri ngewe njya kwinjira muri uwo mwuga ndabyibuka hari muri bibiri na cumi na gatandatu niba atari na karindwi nigeze kubona ikiganiro kuri televiziyo furashi cyari kiri ku gucaho cy'umugabo bita irunga tukowote tukowote ni bose wanjye uriya yari bose nubwo nari inzanga ariko ndabizi ko tukowote yari umugabo wa nyirangora yego noneho biba ngombwa yuko mubwira ngo nshaka gukina filime ikintu cya mbere ni ukwiyumvamo ikintu gukunda ikintu gukunda ikintu bigufasha no kukigeraho kuko inzira zari zo zose zishoboka ngo ukigereho ariko utagikunda ntibishoboka ariko mwibutsa n'abantu hari abakunda ibintu ariko batazi kubikora gukunda ariko cya kintu ukumva wanagikora bikakubera ukumva ni icyawe muri wowe mu maraso yawe rero naramuhamagaye nafashe nimero ndamuhamagara muhamagaye ntiyanyita abari ko mwandikira kuri watsapu musaba yuko ntabona inzira nacamo hakina kina filime noneho make yaba acyeye kuri irungu ariko ntigeze nyine ampe ayo mahirwe ariko kuko nari mbikunze nagombaga kubona gushaka uburyo ayo mahirwe nyabona ayo mahirwe ni ay'abunyeguti buriya leta yatugiriye neza aribyo nahoze mvuga ngo imbuga nkoranyambaga turazifite nubwo zitatwinjiriza ariko tuzibonaho amakuru menshi ayo makuru rero n'agiye kuri kuri fesibuku nza kubonamo kirishe ya kasingi icyo gihe y'ino filime bituma ukazana bibanga ariyo n'abenyekanyemo ndabisaba barambwira ba ko igihe bazajya gukorera kasingi ahantu bita kimisagara nagiyeyo badukoresha kasting indabyo uka nanakoze inanakoze barambwiraga ngo umuntu avuye muri gereza wamubaza iki noneho kubera ko bari bambwiye ko njywe kasting bashakagamo yari iyo gukina abantu nka komedi nyine nk'inzanga nyine ko hakunda ubwonko bwange buba mu birenge nyine tu n'ubusanzwe nti Mpita mitambazi uwo mugabo wari uvuye muri gereza ati abuzati barafunguye arambwira ngo ariko nzanyi ibi ikintu bita ibiheri byinshi urakoze ntiyayayaya ntirakoze n'ubungu ntinaherukaga inyama ntibngaho ushirire inoza na nyine duteke arambwira ngo reka da ibiheri ntabwo ari inyama kandi wumva nyine uvuga ngo bifite amaraso menshi se gute bitaba ari inyama sasa rero ngaho natangiriye nge kasitingi ngira ngaho ushaka nk'akantu ukina nka rufuku ukina nka rufuku ngendanye ukabuja buriya nta burakoze nk'ubu uri buri ushaka kuba mabuja uri bunyereke reyakishoni ya mabuja ndetse ngewe

muri aba mu rugo rumwe cyangwa se koko nyine urabona nko muri siti medi genda hicaye hari akivumbikingi we nko muri siti medi kuri ako ntu biba bati pe singi yamenya amazina yabo ariko ni abatipe babiri baba bakora mu rugo rumwe harimo umwe wiserereza mugenzi we nk’abakina na turebe mu dukinira kandi mu dusetse none ko mbere dose teyemerewe kugira hirya kandi ntuzongere kunyegere wowe ndakuzi nkugira indani niba ufata capati cumi na zinga ye zose ukazizingira mu itama ukarenzaho ji ingana kuri yawe twebwe twatange kurembese kandi ugira amagambo wahagabanyije umuntu wagerageje ukajya ucisha make waramaze none si tukajyemo ihene mu ntoki mu minota itanu yonyine ubu n'uducupa dutube tumeze nk'ikibabi nawe ni kungana uragana n'ibirungo cyenda igihe cyose ni amagambo gusa nta kindi muba muri mwo mu kazi ni uguhora mu magambo gusa mabucari ntago ari amagambo urebye hari ukuntu nyine uno muhungu yaranzaniye yarakuzi utuzi se utuzi ni amagambo gusa hari ikindi muba muri mwo mu kazi eee sori wabasha bagiye rufukuwe n'udusensi n'ubutumye bwose mabuca hejuru ya ngo nyine timwukasa ubwo gumaaho ngaho ufite igisobanuro kindi uri butangeakanje nkariho njeuukweuraseez y uradukora ura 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 urakoze cyane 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 ntanasoreza aha ngaha utanze inama usabye leta ikintu badukorera kugira ngo turusheho kwiteza imbere kuko nyine byamaze kugaragara ko imbuga nkoranyambaga zatunga umuntu bakinnyi abantu bifuza gukina filime waciye n'ubu n'isi kuri sosho mediya n'ubundi wanyuze ni ukuvuga ngo ahantu bazajya babona hari kirishe z'amakasitingi ushobora kugenda ugatata shanse byashoboka kuko na rufu ni bwo buryo yabonyemo firime agaragaramo hasi undi utari rufu witwa ndi amazina yanjye bwite nitwa diyojene yamfashije yagufashije ya yamfashije diyojene cya diyojene yamfashije bitewe n'ururimi ikintu rero nabwira bano bantu bashaka bashaka gukina biyumvamo impano kandi aba bumva ko bo babikeneye abantu bashaka gukina firime kandi bumva bafite iyo mpano turabararika ko mu gihe gitoya uwumva afite umwete n'ubushake ko mu gihe gito tugiye kuzashyira hanze kirishe cyangwa se tuzatumira abantu batandukanye kugira ngo baze bagaragaze impano zabo kandi tuzabicisha ku mbuga nkoranyambaga zacu harimo n'iy'utubiciro ndetse no kuri watsapu fesibuke insitagaramu tukitoku ngo no watsapu aho hose bazahacisha yeee ntabwenge ngira yego sasa abafite abadashaka nimero zange zose zabaha mujye mwandikira ka tinesi imogi iyitwa imogi indirimbo zemugendere mu zirebe asigaye ngo yitwa ngo kati sasa rero ikindi nababwira kugira ngo mutate shansi zanyu amahirwe araje ahasigaye tubafashe kugira ngo mugere ku nzozi zanyu ko natwe twagize amahirwe ziri kugenda zihiza zizamuka yego si cyane ariko biri kuza kandi nshimira abantu bose bari muri uruganda rwa sinema ko bari kubikora babikunze cyane kandi baje mu gihe gito weya birantangaje ukuntu umuhungu bita kiramani umuhungu bita nsabi babi jobija abo baje ejo bundi baje twaraciyeho baje mwaraciyeho kandi ka ariko urabona ko bari kubikora cyane ni mugaruke mu kibuga rero cyangwa abakomeza bakora rero turabasabye bahungubanjye mukomeze muzamuke biranagaragara yuko koko mufite ambishoni dasaba rero iki abantu bari gukora izi muri uruganda rwa sinema mugabanye mm. ibintu mm. bigendanye no kutahuza umugambi no kutasenyera umugozi umwe gusenyera umugozi umwe iki kuzamura kuvugira uruganda muri gukorera mm. kuba baambasaderi uruganda rwacu rukazamuka kugira ngo tugere natwe aho tugera natwe ibihangano byacu bikundwe kandi bigere ku rwego rwiza uh -huh. murebe abahanzi b'indirimbo bakoze cyane kandi bikomeye ariko bageze ku rwego rwiza uh -huh. natwe rero twasaba ngo uruganda rwa sinemani ruzamuke rugere ku rwego rwiza uh -huh. kandi ikindi kintu nabasaba abantu bari gukina mu ihangane ibintu bifite icyo bimariye sosiyete uh -huh. nejo hazaza niba ari iyo komedi isetsa abo bantu ariko nibura ifite iki uwo mukecuru iri kumusetsa cyangwa harimo tugabanye ibintu nyine byo kubigira akavuyo ahubwo tubikore nk'umwuga nk'abaporofesiyoneri bizadufasha rumva ari byo reka tugushimire wakoze kuza Wakoze kuduha ikiganiro ntabwo babyumvise abafite inyota yo gukina sinema nimushyiraho kirishiya kasingi tuzabakorera poromosiyo tubibabwire tujye tubabwira n'aho banyura kugira ngo baze muri iyo kasingi si ibyo se buriya ndumva ari ibyo reka dushime n'umuntu wakurikiye ikiganiro kugeza kirangiye impano nk'umugisha nanjye ndashimira radiyo wari imbere ya kamera afata ikiganiro amashusho meza cyane wayarebye yewana ukeneye n'uko twa ahubwo reka nkubwire <tipos> ushaka kwamamaza iba <tipos> ushaka usha <tipos> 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 no tukwamamarize <tipos> tukwa ufite ibikorwa byawe byaheze mu gikari ngwino tubishyire kwiremba ahagaragara <tipos> ufite <tipos> ubucuruzi ufite imodoka zawe ufite inzu zawe <tipos> <tipos> zikodeshwa cyangwa zigurishwazabuza <tipos> abakiriya ufite uruganda rwawe ufiteiino wino urumva rufuka ufite ubwenge muba mu birenge agufashe urumva nakatinese imoji <laughs> wino <we know. laughs>